Nabwo rero burakomeje. Umva arayi. Baratema ntiburangira. Umva ubwahire, icyo nzi cyo nanjye ndumva ntabivamo. Saze kunshina mu ruhande iyo uza ujya gushina musigara mu rugo. Usigara mu rugo se kubera iki? Papa yari bunyirenze kandi wibeshye utahe ntabwo utahanye. Kandi nyirangaza. Nyirangazari se nyirangazari. Nshobora kukwemereza mo hano muri ibi byatsi ugataha wabira. None se ngaho reka nkubwire, ninjya muri ibi byatsi izi nzara zanjye ziri buveho, kandi nanone nta n'umuhungu wakongera kunyiteza. Niyo mpamvu wantwariye umugabo. Hako reka tureke kubeshyanya, wakumva dupfa umugabo wakwanditse mu Ese ubundi gahanga. wajuje kumara iki hano? Reka nkubwire, wasanga utanaryoshye, ariyo mpamvu uriya mugabo akwanga. Ngo ndumye? Ntabwo navuze ngo wasanga utanaryoshye ariyo mpamvu akwanga. Waba uryoshye se akaza kundeba? Hari icyo aba Wagashishwa se? yabuze. Ndumye, waje kunshinama impande, uje kumbwira ngo uje kunshinga wowe ubwo uraryoshye. Ariko reka nkubaze, ni ubwa mbere sister w'umuntu ahariye umugabo, wowe Kandi ntabwo wamarira. Nshobora kukwemeza nyirangaza, ubu reka nze nkwereke yuko ni uri mukuru wanjye. Uzi gutanga kuri gahunda ntereke. Ushyingure rero, bavuga ko ari ibisimba byakuririye aha ngaha. Ngiye kukwica mushyingure, ngiye kubona ku buvandimwe ku mugabo nta kintu cyavamo. Uremera? Ntabwo nemera. Batizo uramureka. Ntabwo muvamo. Ngiye kukwica. Na n'ubu nuremera? Ntabwo nakwemera. Ntabwo uremera? Batizo uramureka cyangwa ntabwo wemera? Kandi urandikira umugabo. Kwikiraga. Uramureka. Umva nkubwire rero, ntabwo ushobora kuva ku izima. Ntabwo nabivaho. Ndakwereka mwana. Ariko baragutabara iki? Baragutabara icyo ubaye, icyo ubaye gashana. Mubeho ngutwaye iki wanjye gashiwe? Mubeho ngutwaye iki? Si wowe. Umva, ni dore uyu nguyu yahereye karankubita, yankubise. Murapfa iki? Murapfa iki? Ariko nawe ninde uvugisha induru? Yankubise, yankubise, dore nawe yarampishije. Araje asanze ndi kwiyahirira Ubona ubwatsi. wasanze uri kumukubita. Wasanze uri kumukubita. Ntabwo nigeze mukoraho. Ceceka nawe. Yamvuriye n'umugongo. Oya. Yamvuriye umugongo. Ihanga, ihanga. Mugende tujya Ihanga, kubibwira ihanga. papa, dore urabona akaboko nabyimba. Muranavukana kumbi. Turavuka. Hano mwaje kumara iki? Naje kwiyahirira. Muri ibi bihuru mwaje mucano dutaha. Mucano. Yamvuriye ari kubibwira papa ko usanze ari kumuhohotera. Ihangane, ihangane. Ihangane. Mube mu rugo mubikemure neza. Uzi ko mwakicana? Muri abakobwa bazima bakuru mungana gutyo muritura mukarwana. Gusa muri Ubundi gupfa. se wazajya udukurira iwacu, wazamutwara ukamuvana mu rugo. Ikibazo Avaneho uruhu. Ikibazo afite Oya. Ese mvana kubera mvana ko mvana. umushyira afite no kubura umugabo wazamugitugu. Anjye nawe ninde Wazagikuye mu mukuru? rugo. Anjye nawe ninde muceceke. mukuru? Muceceke dutahe, mubanze mutuze. Mutuze. Njye namvuriye. Mwiriwe neza. Ako papa Nyirangaza, aba bakobwa bawe uburere basanzemo nibo batoza. Ahubwo se Inkumi nzima. Ahubwo se ihanga papa gato. Reba uburyo Fasha, basa uretse- bavunaguranye. Muruzi, inka zanjye zabuze ubwatsi, mwagiye kwahira muzana amaboko masa. Naje kwiyahirira nyirangaza. Ariko nararumbije pe, muje n'amaboko musa, mwagiye kuzana ubwatsi. Nawe byagenze bite? Sanze bari kurwanira mu ishyamba, buri cyo nkora cyo ndabakina bati mucano dutahe. Abakobwa bazima bakuru bangana Aba bakobwa gutya. ndabizi. Papa yamvuriye umugongo arayisa. Nakuvunnye umugongo atari wowe uje kunshinga. Umugongo yawuguduye. Mwapfaga iki? Mwapfaga iki? Ngo yamfashe nsuhuza umuntu kandi njyewe kumusuhuza. Araje asanga ndi kwiyahirira aza kunshingaho. Musubiye mu by'abasore. Muse mu by'abasore. Ese ubundi we kuki atandika ko ari njyewe ari njye Ako papa mukuru? ntabwo uri kundeba. Wamukinga ari hano. Ntabwo ukandusha. Ndapfuye bye. Cyangwa nawe urimo uritakisha cyangwa nawe. Byapfuye ntabwo ari ukwitakisha. Nawe mbone hasi. Mbone hasi nawe. Papa Hasi. yamvunnye umugongo none nawe umvunnye umutwe. Ntabwo nshaka kongera kuba. Ntabwo nshaka kongera kuba. Usanga hari. None se subiza ko ari uhora unyiyenzaho. Ntabwo nshaka. Urabona aguye guhinga. Wowe urahinze? Simwanditse ko mundushije imbaraga. Wakoze kuyinzanira. Ndakurasa. Wakoze kuyinzanira. Uriya murima muzongera gukoza ku munwa w'uko bahinze. Ikindi kandi hari ikintu ndambiwe. Hari ikintu ndambiwe. Ndabica nijye wabibyariye. Ubu uri mu kibuga. Hari ikintu ndi bose soya. Ibyo ntabwo ndi kubireba. Ndi mu biti. Ariko ubundi. Ariko ubundi. Mwagiye kwahira. Nta bwatsi muzanye kandi inka zabwira mwebwe mwariye. Iki ngiye kubakorera. Kubakorera. Iki ngiye kubakorera. Simurwana. Ntabwo ariko nta n'ukureba. Ariko ya telefone harya nako ngo mumujye telefone za mwazi. Urayifite? Ufite telefone? Iki ngiye kubakorera. Ako gasore muhora murwana. Muze mbere kantu bashyira. Muzabamo icyumweru gishize. Muhaguruka. Haguruka. Muzabamo icyumweru gishize. Menya ko Raisa adashoboye. Tugiye kubakingirana mu cyumba. Hano, muce hano. Icyumba paka gito. Muca. Muce hasi nyine. Injiramo hano. Injiramo hano. Paka icyumweru gishize. Hello. Hello.